Mu buzima bwacu tugerageza gushaka inshuti, abavandimwe ndetse n'abo dukunda, kugira ngo turebe ko twagumya kwagura inshuti, abavandimwe hirya no hino mu buzima bwa buri munsi. Ikiganiro turimo tureba, ikiganiro ni Menya Nibi kuri The Galaxy Media TV hamwe na KMD Company Group Limited. Izo channel zombi ko ari ebyiri ni channel zigucishirizaho ibiganiro, filimi, comedy wagakwiye kujya ureba. The Galaxy Media TV ni channel icishaho ibiganiro, inyigisho ku bantu bakuru n'abato, zimwe ziryoheye amaso. Kora subscribe kuri izo channel zombi, The Galaxy Media TV and KMD Company Group Limited. Ikiganiro ni Menya Nibi. Ese niki wagenderaho ushaka umukobwa ukunda, umukobwa mwazakundana iteka ryose? Icya mbere ni iki: ugomba kugendera ku mukobwa usabana, umukobwa wita ku nshuti ze zose atagendeye ku nyungu ze cyangwa se inyungu runaka, akita ku bantu mbere y'uko yiyitaho, ariwe uzakwitaho mu bihe bizaza, aho uzaba ufite ikibazo se cyangwa ikibazo gisaba kutaziyitaho. Uwo niwo mukobwa ukwiye kugenderaho ureba icyiciro cya mbere cy'umukobwa wakunda. Icya kabiri, ugomba kugenzura ko umukobwa ushaka ari umukobwa utarakazwa n'ubusa, umukobwa ukunda guseka, umukobwa ukunda kwishima, agakunda ibyishimo by'inshuti ze ndetse n'abo akunda. Uwo niwo mukobwa ukwiye gushaka. Icya gatatu, ugomba gushaka umukobwa wihesha agaciro mu bantu ndetse no muri rubanda, umukobwa uzakunda umuryango wawe, agakunda inshuti zawe, agakunda buri kimwe cyose ushyize imbere, ntazigere agutererana muri rubanda, umukobwa uzagukunda iteka ryose. Icyo ni cyo cya kabiri ukwiye kugendera ku mukobwa ushaka. Icyo ni cyo cya gatatu ukwiye kugendera ku mukobwa. Kane, ugomba gushaka umukobwa udafuha ku buryo byazaguteza ikibazo, dore ko aramutse afuha cyane byazakugiraho ingaruka mu gihe yazakubonana n'abandi bakobwa, dore ko niyo yaba ari inshuti zawe, uwo mukobwa yazafuha agatuma urukundo rwanyu rutagenda neza, kandi iyo nshuti yaba yafuhiye ari inshuti yawe isanzwe. Gatanu, ugomba kureba umukobwa ukunda umuryango, ukunda abana, ukunda kurera abana, ku buryo ki mu gihe ugiye kurushinga cyangwa se mugiye kurwubaka azabasha kwita ku bana bawe, akabakunda, akabasha kubarera ku buryo bwiza nawe bwagushimisha. Gatanu, ukwiye kureba umukobwa wubaha, ufite ikinyabupfura, umukobwa wahawe uburere, wubaha abantu kandi akaba yubaha n'ababyeyi, ku buryo ki niyo mwaba muri imbere y'abantu muri ruhamya, mu bantu benshi azakubahisha, akubahisha wowe ubwawe nawe akiyubahisha, mbese wa mukobwa niyo uzaba muri imbere y'ababyeyi bazavuga ngo umwana n'uyu. Nyamuneka menya nibi, ikiganiro Menya Nibi, ese ni uwuhe mukobwa wakunda? Kora subscribe kuri The Galaxy Media TV tubashe kuba twakomezanya. Iki cyari igice cya mbere, ejo tuzaza tubabwira umuhungu wakunda, umuhungu wareka gukunda, muri make tuza tubanyurira mu mico y'abahungu. Wowe kora subscribe, like, comment kuri The Galaxy Media TV, unasure KMD Company Group Limited, nayo ni YouTube channel ikugezaho content ziryoshye. Ciao ciao, dukomeze mu kiganiro gisubira. Murakoze.